twashimiye kwakira umushyitsi mukuru tukaba tugiye gutangira igitambo cya misa. Mucyo twange ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, koko naracumuye rwose. Nicyo gituma ninginga Mariya mutagatifu mukira iteka na marayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo musabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose, nitubabarire dukize ibyaha byacu maze zatugeze mu bugingo bw'iteka. Thank you.
dusabe nyagasani mana yacu wowe witoreye umugaragu wawe musenyera ntoni kambanda ukamushyira mu rwego rw'abasimbura intumwa kugira ngo abe umushumba w'ubushyo bwawe turakwinginze umuhingabire y'ubujyanama n'iy'ubutwari y'ubwenge n'iy'ubusabane ku Mana kugira ngo ayoborane ubudahemuka umuryango wamushinze maze atume Kiliziya iba mu bantu ikimenyetso cy'umukiro kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana muwana mugategekana umwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka.
akira inkoni ibikimenyetso cy'umurimo w'ubushumba watorewe na Kiliziya uzajye wita ku bushyo bwose uko bwakabaye nk'uko Roho Mutagatifu abugushyizemo ngube umwepiskopi uyobora Kiliziya y'Imana nyuma yo kwakira inkoni abepiskopi bombi barahoza Musenyeri Arikepiskopi Anthony Kambanda agiye guhobera abandi bepiskopi ahereye ku ntumwa ya Papa mu Rwanda. Episkopi Musha Musenyeri Anthony Kambanda agiye no guhobera umushyitsi mukuru nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ndeho icyubahiro Arikepiskopi Musha Musenyeri Anthony Kambanda agiye guhagarara imbere ya ritari n'abapadiri bamuri imbere bose bamwunamire nk'ikimenyetso cyo kumuyoboka no kumwakira. Abasaserdoti basubira mu myanya yabo, Musenyeri Anthony Kambanda agiye kumanuka yegera imodoka iri hariya, hanyuma azenguruke aho umugisha imbaga yose y'Imana iri hano. Jerone nibwo n'umukristu agiye gupfundura ikirango cya Musenyeri Anthony Kambanda kivuga kiti ut vitam habeant.
Icharoke yicare ku ntebe yahawe y'ubushumba hanyuma adukomereze igitambo cya misa nimuco twerekeza amasengesho yacu n'umutima wacu wose ku Mana Data ushobora byose twitakambire ngo ifashe buri wese kugira imbaraga zo gukurikiza inzira umwami wacu Yesu Kristo yaduteguriye ninayishaka ko abantu bose bakira maze bakamenya ukuri Sabire kiliziya yacu umuryango w'Imana kugira ngo nyagasana yiragire ayibonera abashumba bayikwiye kandi ahora yirengera igihe cyose dusabire arikiyepiskopi mushya wacu nyiricyubahiro musengera none kambanda kugira ngo nyagasani amuhe imbaraga za ngombwa kandi zihagije bityo abashe gutunganya ubutumwa ashinzwe none dusabire kandi nanone arikiyepiskopi ushije ikivi nyiricyubahiro musenyeri Tadeo ntihinyurwa kugira ngo Imana imurinde muri iki gihe cy'ikiruhuko agiyemo
akomeze kugira imbaraga n'umutima ubujyanama. Twumve nyagasani. For our country, let us pray for our country, Rwanda. Our leader, His Excellency Paul Kagame, and those who assist him in governing our country, that good Lord may continue to give them wisdom to lead God's people in harmony and in love for one another. Let us pray for the Lord. Afin que l'œuvre de Dieu s'accomplisse, notre Église et notre cher pays ont besoin de se construire autour de la famille. Prions pour toutes les familles rwandaises et toutes les autres familles qui résident au Rwanda, que les différents défis auxquels ces familles font face ne leur fassent pas perdre courage dans la suite de Jésus-Christ. Prions aussi pour que les parents puissent continuer à bien éduquer leurs enfants et donner ainsi à notre nation de bons dirigeants et à l'Église de bons pasteurs. Seigneur, écoute-nous. Natwe twakoraniye guhimbaza ibirori kwisabire kugira ngo nyagasani aduhe kugira umutima umwe tumukorere nta buyemo nawe atwakireho igitambo kimunogeye nyagasani Imana ishobora byose ugahoraho iteka wowe ukiza abantu bose kandi ntushake ko agira n'umuzimira tube hafi wumva amasengesho yacu y'umuryango wawe maze isi yacu n'igihugu cyacu biboneze mu nzira y'amahoro wabigeneye kandi kiliziya yawe inezezwe no kukuyobokana ituze tubisabye ku bwa Kristo umwami wacu. Oh, dear.
bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanya nacyo cyanyu kinyura Imana Data ishobora byose. Nyagasani Imana yacu, twebwe abahimbaza urwibutso rw'urukundo ruhebuje rw'umwana wawe, turakwinginze twiyoroheje ngo imbuto y'icyo gikorwa dukesha ugucungurwa zironyere isi yose umukiro, zikesha umurimo wa Kiliziya yawe. Tubisabye ku mwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Imitima yanyu ni ugukira iby'ijuru. Dushimire nyagasani Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani Dawe nyir'ubutagatifu, Mana ishobora byose, ugahora w'iteka, nkuba Kristu umwami wacu. Uwo nyine ni wowe watwoherereje ngo tumenyeshe ukuri kwawe kose, kugira ngo duhinduke umubiri we, tubikesha guhuzwa n'ukwemera kumwe n'abatisimi mwe. Kubwe washakaje mu manga yose Roho Mutagatifu wawe, ari nawe ugaba ku buryo butangaje ingabiro z'amoko menshi, akaba n'isoko y'ubumwe nyine, agatura mu mitima yabo wagize abana bawe, agasendereza Kiliziya yose kandi ntaweme kuyiyobora. Nicyo gitumye twifatana n'urugaga rw'abamarayika n'abatagatifu bawe ngo tugusingize twizihiwe, tuvugu ubu udahwema tuti. Thank you.
Agiro.